Red Blue JD. Hanyuma ku rundi ruhande umwe mu basore babanaga muri iri tsinda yitwa Nizo. Uyu musore nawe ati kuba Asafi yavuye muri Urban Boys birababaje. Atari ko nanone ikibabaje nuko tutapfuye ikintu gifatika. Ati abantu b'abagabo ubundi bakabaye bapfa amafaranga cyangwa se bagapfa umugore. Ati ikimbabaza nuko tutapfuye byibuze ibyo bintu bibiri bifatika. Kise Nizo ikindi mwapfuye ni iki? Ati ni ibintu byoroshye. Reka tumwumve mu kiganiro kirambuye nawe asobanura uko yakiriye kuva muri Urban Boys kwa Safi ndetse n'ikigiye gukurikiraho. Yabitangaje kiriya ni igikorwa nyine cy'umugabo uri wese ufata icyemezo. Biriya ni sawa cyane, nabishimye nubwo bidashimishije ku ruhande rw'abandi batari bafite iyo gahunda cyangwa kubafana cyangwa no ku banyarwanda bakunda umuziki muri rusange. Ariko ku giti cye kuva bimushimishije sawa, ntacyo namunengaho. Uburenganzira bwiwe kandi ku mugani wa hambo ntagahoraga hasi. Igihe cyari kuzagera ubwo kirageze nyine, n'ibyo ngibyo. Hamwe babiri mwabanaga nawe mu itsinda, hari uburyo yabibabwiye arabwira ati ngiye seseye mu itsinda rya Urban Boys. Yabibwiye hambo hambo arabimbwira kuko ntabwo njya nkunda kuvugana nawe. Hambo yabikubwiye ryari? Yaje kumusura mu minsi ishize arambwira. Muri iki cyumweru? Muri iki cyumweru. Hanyuma nyuma yuko Safi asezeye muri Urban Boys ahazaza hayo nahaye, murakomezanya wowe na Hambo cyangwa? Hambo igisubizo kizamenyekana vuba aha, ariko nanone buriya aba ari nko gucanga abafana cyangwa siki. Ibyo ari byo byose, hari ubundi buryo Urban Boys izakomezamo mu yindi sura bazamenya nyuma. Ntekereza ko umuntu atahita apfa gutangaza ku kanya. Ariko ubundi Urban Boys yari izwi, yari ikunzwe n'abantu muri rusange, bari abantu batatu bayishinze barayiharanira. Ariko bageze igihe aho bumva bagomba kuyisenya bamwe muri bo. Ubwo rero Urban Boys iyo ikintu nagusezeranya nka EPA cyangwa se n'Abanyarwanda, iryo zina rizagumaho mu gihe numva yuko njyewe nzaba, ahubwo rishobora kutaza muri ubu buryo byari bimeze. Ariko byibuze rikaba ari izina rihabwa icyubahiro, ryakunzwe n'Abanyarwanda kandi ryatuvunye kugeraho. Aho urashaka kuvuga iki? Urashaka kuvuga ko ushobora kongeramo abandi bahanzi ku buryo mwakomezanya itsinda Urban Boys rigakomeza kubaho? Uburyo bwo sinapfa kubuvuga, buracyatekerezwaho, ariko izina byo navuga ko rizagumaho. Buri gutekerezwaho nande? Abantu bari barigize nk'uko nabisobanuye, bamwe baritesheje agaciro ariko sinakwemera ko riteshwa agaciro. Baritesheje agaciro gute? No gusenya ikintu wubatse imyaka yose kandi mukanagisenya nabi, buriya ntabwo biba ari byiza. Abantu b'abagabo bashobora kwicara bagafata imyanzuro mizima ihamye kuruta uko bagisenya gutyo. Ariko ubundi akibabwira ko asezeye, mwagerageje kwicara wenda ngo mukemure ikibazo, cyane cyane nkavuga ko utishimiye ko izina rya Urban Boys ryakwangirika, ndetse uvuga ko uzakora n'ibishoboka byose kugira ngo iri zina rikomeze kubahwa, mwaragerageje kwicara ngo mugande wenda mube mwakemura ikibazo gihari mukomezanye? Ntabwo byabaye kuko bisa naho byari byariteguriwe. Mu kuvamo rero uwo mwanya wo guhura ntabwo wabaye, ndi kumva mu kuri kwanjye nta wabaye. Nta nubwo wigeze ubigerageza wowe ku giti cyawe na ngo mugenzi wawe byange? Ntabwo nabigerageje tu. Kuki utagerageje kandi utanifuzaga kwiha izina ryasenyuka cyangwa se iri tsinda ryasenyuka? Nuko iyo umuntu afashe imyanzuro nta kintu mupfa, utazi ikintu mushobora kuba muri gupfa, utabona naho umuhera umubaziye ngo byagenze gute ngo igice n'ibice. Kandi ikindi cyari gihari, njyewe mperuka kuvugana nawe kera cyane
nuko akazi kaba ari akazi bishobora kutaba inshuti n'umuntu ariko umugabo uziba n'akazi rero ndi kumva ibyo byose n'ahambo yaragerageje mu kugerageza kwiwe ariko byaranze ubwo aho kera muheruka kuvugana n'indi ryari hashize igihe kinini nkuko uri umunyamakuru ariko uri n'inshuti yacu ituze cyane ariko nizo wenda umaze nk'abakunzi bawe bari hirya no hino mu gihugu ndetse n'aba Urban Boys mu by'ukuri ni iki cyatumye wowe na Safi habaho kukutumvikana kunageze kugutandukana kwanyu ntacyo none ni ibintu byizanye biraza bijya aho ngaho nizo na Safi ntibavugana kugeza naho bituma itsinda risenyuka iyo tuvuze ngo ntacyo tuvuga ikintu n'ubundi abantu b'abagabo bashobora gufa amafaranga bashobora gufa umugore wenda ariko ibyo bintu byose ntabihari ngo ni ibintu mushobora gukemura kuko nta n'izi bana bidakumana amahembe urumva niyo mpamvu mvuze ngo ntacyo ibyo bindi rero wenda kutabasha kubyibuka cyangwa se kubitekereza aka kanya ngo mbe navuga ngo ni iki cyangwa se ni iki gusa sinshatse kwigira umwere nicyo kintu nashatse kuba cyo nawe si umwere nuko nguko nicyo kintu umuntu yavuga niba utashatse kwigira umwere ukavuga ko nawe atari umwere ku ruhande rwawe wenda ni iki wowe wumva wishinja waba warakoze cyakuruye umwuka mubi hagati yanyu icyo gitoya kitari muri ibyo binini na kimwe nshobora kuba nishinja pe habe n'ikintu na kimwe ntacyo none kuki utigira umwere impamvu ni uko ndi umuntu nshobora no kukunyuraho nkagukandagira ntabishaka cyangwa naramukoshereje ntabizi sibyo kuko nawe yaba yamusereza ntabizi sibyo cyangwa se yarakoshereje ihambo cyangwa se ibintu biri hagati y'abantu batatu ntabwo biri hagati y'abantu babiri nuko abantu bakomeje kuvuga ngo ni babiri ariko ubundi ni hagati ya groupe y'ubwayo hanyuma nizo hari abavuga ko ushobora kuba ugiye gutangira nawe carrière solo niko biri njyewe muri aka kanya nta kintu napfa kuvuga nta n'ikintu napfa gukora naba meze nk'umuntu wishimiye ko groupe isenyuka njyewe ndacyari wa wundi ikintu nakora kereka nko gufasha umwana ukizamuka ibyo kuko nabikoraga mu buzima busanzwe urumva ariko gupfa gutekereza ngo ngiye gufata proje nitekereze ngo gutya na gutya muri uno mwanya ntekereza ko nifatanyije n'abantu bose bababaye urumva kuko haba abafana bacu haba ku bantu badufashije kugira ngo itsinda rizamuke namwe murimo abanyamakuru twagiye twegera ndizeye ko atari ikintu mwishimiye rero muri aka kanya ntabwo njyewe nshobora kugenda ngo njye muri studio sinzi ko na nizo mbaraga nazibona zibona bari biteguye mbere urumva zibona bari biteguye mbere kuko bisa nk'aho hari abari biteguye neza babifatiye umwanya yitwa nizo ati bimenya abari biteguye nibo babifatiye umwanya nibo bashobora kugira ikindi bakora atari ko njye ntago nshobora kuvuga ko natangira kuririmba ku giti cyanjye magingo ya kubera ko ntigeze mbyitegura ati kandi nzakomeza gukora ibishoboka byose itsinda rya Urban Boys cyangwa se izina rya Urban Boys rikomeze kubaho ubu ni nizo nk'uko wabyumvise pa harimo amarangamutima wumvise ko arababaye cyane yagezeho aranavuga ati nk'uko ashoje avuga ati nifatanyije n'abafana buriya nuko harahano ahantu yagera gukumva yikije imitima akamara umwanya atavuga nyine ari mu gahinda gakomeye cyane ni nka shoke ariko urumva imyaka icumi si mikeya ari mike abantu batatu mukorana abonaga inyungu mukoreye hamwe undi akabwira ati mvuyemo kureba muri iyi minsi kuva ku gihe cy'ubukwe bwa Safi kugeza amakingo aya amafaranga
bishwa ko na muntu uri bahamagara mu kiraka habagamo urunturuntu ukumva nta ubonye umwe abandi babiri ntibahari cyangwa babiri babonetse umwe nta hari ukibaza rero iryo tumugiye gutumira kandi rituzuye icyo cyose aho hangaha nta muntu numwe ari kubizera niyo bamubwira ngo barahari nta kizera ari kugira kwerako aziko harimo amakimbira Red Blue JD